mbega indirimbo nziza rewrite the stars cyangwa se ongera byibura wandike nk'inyenyeri cyangwa se umere nk'inyenyeri imurikira n'ukuri guys ntago nzi ukuntu nabisobanura ntago nzi ukuntu nabivuga ariko burya igihe umukunzi wakumire nk'inyenyeri n'ukuri ntako bisa reka twirirura umutima nubundi isaha yayo nyirizina reka nangire gutya ubwo nari ndi umuganga mu bitaro bikuru bya Ruhengeri mu karere ka Musanze ubwo nari ndi umushoferi nshinzwe gutwara abarwayi b'ubuzima bwo mu mutwe bafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe nk'abatwara indera natwaraga imodoka yajyagamo abantu 18 ubwo nanjye wa 19 umunsi umwe hari abarwayi bageze kuri 18 barwaye cyane bikomeye biba ngombwa ko babama mu batware indera muri Kigali ubwo nabatwaraga muganga yarambwiye ati aba bantu ntaho ugomba guhagarara hamwe na hato wagera aho bita mu gakenye ntuhagarare wagera aho bita rurindo kuri base ntuhagarare wagera rurindo hejuru za shirongi ntuhagarare wagera kandi ku giti cy'inyoni ntuhagarare nyabugongo ntugomba guhagarara n'ahandi hose uranyura ntugomba guhagarara ayambwiye kandi aba basazi cyangwa se abafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ugomba gutwara i Kigali kwa muganga bagomba kuhagerera igihe kandi ku isaha ya nyayo ugomba kugenda wirukanka ntakira guhagarika mu nzira muri make nugenda gakeya bishobora kuza kukongera risk zo kugira ngo abasizi nawe baze kuguhohotera naragiye inzira nyikubita amapine y'imodoka kaburimbo ndayamboka indi ndayizamuka nageze za gakenye numva umubiri wanjye urakubwe numva nkeneye short call narafunze biranga sikwari ukwihagarika gusa nari nkeneye hagezeho haze n'ibindi ngenderwa ku mubiri ngeze kuri base biranga za nyirangarama biranga nzamuka umusozi wa Rurindo biranga ngeze hejuru shyirongi ntireka reka singiye gupfa nishwe n'ibyo umubiri wanjye ukenera ndanje ndavuga ndetse aba bantu nindamuka amagaritse imodoka bakayivamo ndakora iki ko akazi kanjye ndaba nkahombye nakoze ibishoboka byose imodoka nyishyiramo umuziki mwinshi cyane udunda ufite amajwi ari hejuru cyane mbese nk'uko uzaba uri kuvuga iyi nkuru ni nako bizabimeze ndangije imodoka nsigiri kwaka nibeta munsi inyuma gato nyuma y'amazu ninjiramo gato mu gikari njya gukora ibyoroshye so kwihagarika numvise nduhutse nkora na toilet numva ndaruhutse nasubiye inyuma nirukanga njye gutwara imodoka n'abarwayi babandi kwa muganga naragiye ngeze ku modoka nsanga bahagize ubushwanyu usibye gukubita umutwe hasi nariya narumye ibirahure byose babikuyemo abasazi bose bashwiragugiye muri Rurindo nta numwe wafata aba
abafata amabuye, abafata ibiti, abarwana, abatongana. Na numwe nabasha kubona afata umusuzi mu modoka byaranze. Amasari kwirukanka, iminota irimo iragenda, amasegonda nayo arimo aribara. Mana yanjye akazi bakanyirukanyeho. Yesu wanjye watabaye abanyabyaha ku musaraba urantabara gute? Naje gutegereza ko mfite udufaranga kuri konti, ndabonekanwa ari imodoka nyigeze ku giti cy'inyoni bayikore. Byibura ndebe ko imodoka nisubira, nawe ndabasazi nzavuga ko bananiranye, ibirahuri bakabimena bakavamo bakagenda. Ariko kuvuga ko imodoka ambulance y'abandi yashwanyagurutse cyangwa se bagize ubushwanyu biragoye. Niyo nama umuntu yigiriye. So kwisha garage bayikoraho rilaka, bayihabura kira kito, imodoka irongera isubira bushyashya nk'uko yahoze. Amasaha bigeze saa kumi n'imwe, byibura bamaye ko abasazi cyangwa se urwego mu mutwe ndabageza indera isaha y'isaa moya z'ijoro. Navuze nise noneho ko imodoka nyibonye nyikoresheje abasazi bo ndabakura hehe. Saa kumi n'imwe abakozi bataha, abagenzi bataha, Nyabugogo imodoka ziba zabuze, habaye ambutiyaje ya danje ku buryo unutega igare aritega, ubona igicugutu agitega cyangwa se guruduma aritega, mu buryo bishoboka n'ushobora kugenda ku ijerekani yayigenda ariko akagera hajya, imodoka ziba zabuze. Uguhakaza abakarasi, amajwi bayakubita hejuru hafi no gufata za mikoro bati rero ndashaka abagenzi 18 bagera Nyabugogo, ntawe uraharenga, uharenga umureke. Maze babandi bashinzwe gushaka abagenzi batere hejuru bati Nyabugogo, Nyabugogo tugende, Nyabugogo, Nyabugogo tinyagogo, Nyabugogo, Nyagogo tugende. Imodoka zari zabuze, abahetse abana binjiye mu modoka, uvuye guhawa utunyanya kuba imodoka yinjiye muri ambulance, wari uvuye muri Kenya nawe yinjiye mu modoka kugira ngo atahe mu rugo, abari bavuye ku kazi nabo binjiye mu modoka, 18 bageze mu modoka ati mufunge ndatwara abo ngabo. Shoferi nk'ibisanzwe imodoka yiha umuziki aracuranga koko, ubundi gutwarira imodoka. Abazi Nyabugogo kuva ku giti cy'inyoni harimo urugendo rwa minota nka 15 cyangwa se 20 habaye mutiyaje. Uwa mbere yatangiye gukomanga ati shoferi ndaviramo hano kuri station ya Meleze. Shoferi yanga kumva, yagiye akubita kuteri mu matwi ku buryo ntiwabyumva. Muri make mbonye ukuntu nambaye kuteri mu matwi aka kanya, ntabwo nakumva igikomye hanze. Nawe niko yari ameze. Bageze Nyabugogo ati Nyabugogo shoferi ndavamo. Shoferi yanga guhagarika imodoka.
barakomeza urugendo ati buri bwo atavuriyemo kuri Nyabugogo buri turaviramo hano haruguru ati burabona arahagara kuri station ya Fino kwa Mutangana ati shoferi ndavamo ati shoferi wankuye shoferi yanga kumva imodoka ahubwo yihumuri tugataviramo no kuri station Meru buri aho abanaviramo kwa Mutangana hari abacuruzi birashye nibyo ngibyo ari kwivugisha shoferi modoka arayikomeza ati wone ugatavira kwa Mutangana wari baviramo ku kinamba bageze ku kinamba ati shoferi wankuremo hano ku kinamba kuko naho nagomba kujya ko ntahataye ibaza umuntu agomba kugeza gasyatageze ku kinamba atari kubanza shoferi yasaze ati shoferi tuwasaze kuko ati kuko tubaruka dukuramo undi none hatanye ati kose wabwiye ngo shoferi yasaze naba nawe ati ngiye nagomba kuviramo hariye Nyabugogo ati narimbuye imahanga ati umugore wanjye narimaze amezi atandatu namubona ati naramukumbuye ati usubire isi kawunga ati narimuzaniye utuntu twiza ariko bene shoferi ibintu ngo ati shoferi igisaze igicucu kuko undatichechechere aturavuga ngo vuye mahanga ati ngewe dodo atureba amashirika ati nukuri ku imana atureba amabara ni kwiko ati mbyaye ejo bundi ati narimaze iminsi itatu mbyaye ati dotse ureba narimuye kuzana utuvuta two gusiga umwana wanjye none shoferi ibintu ankoreye unasanga uruhinja rwahogoye undati ati wowe uruhinja rwahogoye ati vugirisha ati ngereka ngo mbwire ibintu shoferi ankoreye shoferi igicucu ati wowe uravuga ati maze ko umurwayi iyo nari mfite umurwayi nangiye kureba hari ati bari bamwe ngari ku isi none ibintu shoferi ankoreye shoferi buri wese yari afite akababaro ke afite ibibazo bye bitandukanye noneho bose batangiye guhumuka buri wese n'amarira n'ibibazo bye bitewe n'ikahinda afite babona shoferi aberekeje ku nzira igendera ahavurirwa abasazi ati nukuri ku imana none mundere tubuze shoferi kandi twaye kumwe ati ku bitaro by'indere kuko ati mukuru twasaze kuko ntimanange ibintu bike kuko mwuka byaramwe ati turashize imana we ati shoferi atugeze abasazi burundu shoferi imodoka yakomeje kuyiha umuriro afatira akomeza aragenda ubwo buri wese yari ari kure mu gahinda ke unete ni ukuri ku imana ati ndeba nawe ati imvura yaguye imaze kugwa dore imyenda yanjye yabaye umweru yabaye ibyatsi yabaye itaka none shoferi kuko ibintu uhure n'ibiki noneho imodoka iri hafi kugera ku bitaro bikuru by'indera maze abaganga bari indera bati noneho abasazi batuzaniye uyu munsi ntabwo tubakira ati nyaboneka munatabare bahamagaza abaganga bahe bose ku buryo mu gihe cy'iminota ibiri abaganga bo muri Kigali bose bari bahageze
cyane cyane abita ku bantu bafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Buri wese n'ibishinge bikomeye bya finerga ibibatera abantu bafite ubuzima bwo mu mutwe. Shoferi nawe ageze hafi y'abaganga, abaganga bambaye imyeru, abandi bafite imigozi, abandi bafite ibyuma, abandi bafite inshinge, mbese byo kwitegura ati abasazi bazanye ntago tubakira. Shoferi agiparika, aba bantu mu kuva mu modoka, umwe yasohokaga ariko ati n'ukuri shoferi, ati muganga, ati ni ibikenewe shoferi, atuzanye ahangaha mwana we. Ati narimvuye kugura utunyanya kugira ngo nitekere abana gatsima. Ati iki ngiki cyasize kivuye kugura inyanya bagitira igishinge kikaryamaho. Uwari urimo w'umuyobozi ati ariko sibi n'ibiki ngo akabyaramwe. Ati kuko na nisoni murifata mugatera umuntu urushinge rw'umusazi uruzo muri n'umusazi. Ati iki ngiki kigize umuyobozi. Bamutera urushinge agasinzira aho ngaho. Byari bibabaje cyane. Undi ati ariko sibi n'ibiki atiramuga. Ati namvuye kugura kwe. Ati ndanimaze amezi atandatu nabona umugore wanjye. Ati abana banjye tugira n'umukungu wanjye uri buratsinze ikizamini cya leta. Ati ndemuze n'ifomo atagiye kwiga muri segonderi. Ati bamuhurije mu kigo cy'abihaye Imana. Ati ati iki ngiki n'ukungu cyasaze urushinge. Mbese bose birangira babateye inshinge barasinzira babagira abasazi. Love and secret nuko nguko agomba kuruhura umutima. Umukunzi wawe akugira umusazi nkuko nguko ukuntu umuganga yagize abantu bazima akabagira abasazi. Ushobora gukundana n'umukunzi wawe imyaka ibiri, itatu, ine, itanu ukamukunda by'iteka, ariko ejo akakugira umusazi bitewe n'urukundo yagukundaga n'ukuntu akwizera. Wamuhaye ibyawe byose, wamuhaye umutima wawe, umuha imbaraga zawe, ariko akugize umusazi ku munota wa nyuma. 0 7 6 2 7 2. Simbizi niba wowe bakugiraho umusazi. Nitwa Eric Nshimiyimana. Nuko twagomba kuruhura umutima. Mukanya turaza twumva igice cya kane mu nkuru cyangwa se mu kinamico yitwa Imbuto y'ishyamba. Duherukana umugabo watoraguye umwana mu ishyamba witwa Nshimiyimana Eric, baramutwikiye mu nzu. Ariko umwana yatoraguye yamuhaye izina yitwa Bizaza Eric. Mu gahinda n'ibibazo afite uwo mwana, yaguye ku rupapuro muri mari mu nzu yari yahiyemo. Turaje mu kanya bakira, ariko twumva n'iyo nkuru. Iyi ni Love and Security.